Guhera mu gitondo. Ko wambaye uko? Ntuzi ko nambaye ni ikibazo? Uko nambaye ni ikibazo? Ufashwe n'ibiki se? Kuki imyenda sinayiguze kugira ngo no kujya wamfunguriye nkigendera, ukareka kuntera iseseme gusa? Ufite ikihe kibazo ubundi? Wampaye imfunguzo nkigendera, ngende umwana wawe. Ariko niyo uri kubwira ubwo bugabo. Ni wowe nyine, hari undi uhetse se? Hasi papa. Ngo ngwiki? Papa, reba ibintu nkoreye. Wahereye. Papa, reba ibintu ukoze, papa, reba. Uri kuvuga? Ni prank, ni prank, papa runa, ni Wiki? prank, ni ukuri kw'Imana, ni prank. Ukajya unza n'ubwo bunajyo. Ni prank. N'ubwo bugoryi bwawe. Yesu Kristo. Siki none ujye wahereye. Ese ugira amahane? Hi guys, nizere ko mumeze neza. So nyuma y'amaprank bankoreye hano mu rugo menshi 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 menshi, clap it. Mwibaze impamvu nambaye gutya rero. Papa Runa ngiye kumukorera prank, ndi kuvuga agacyari mu cyumba kugira ngo atanyumva. Hanyuma ubu ngubu turi saa 6 z'ijoro, ari mu cyumba araryamye. Ngiye kumuhamagara mu bwato rero, najya nkumenyesha ko ngiye kugenda. Urumva dore ukuntu nambaye nyine. Ibaza umuntu w'umubyeyi kubona saa 6 z'ijoro avuye mu rugo yambaye gutya, akakubwira ngo agiye muri anniversaire. Urumva we yari azi neza ko ndi kumwe na Runa, kuko Runa aryama mu gitondo, niko abizi. Kandi nanjye yari gukora aka makeup, ndi kuvuga ati prank, prank. So guys rero, ncuruza amavuta ajyanye n'ibintu by'ubwiza, asesha neza, avura ibiheri. Mwanyandikira, nimero murayibona aho ngaho. Ndetse dukora n'intebe, amagarderobe, TV stand, ibitanda, ibintu bigiye bitandukanye turabikora. Ubishaka twagukorera, clap it. So guys, mukore subscribe, share, comment, muba muduhaye inkunga ikomeye. Hanyuma mujye mwandika muri comment mutubwire ibintu mwifuza ko tubagezaho. Bana we, side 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 side, umva ubu nigize sex nisubije ko do. Reba, ibaze nawe kubona umugore wavuye mu rugo yambaye gutya. So twagiye, mbabare, harashya, harashya. Paparu, Paparuna, Paparu, Paparuna. Guys, Paparuna. Paparu. Paparu. Se wanyitabye? Ubu ndi kuguhamagara, nta kibazo mfite. My God. Ni ibiki? Waje nkakwereka, ndagushaka, banguka. Baranyica, amatiresi barayikuramo. Se ni ibiki kuri wahamagara abantu ijoro ryose? None se wagira ngo Wambaye nguhamagare mu uko? gitondo? Ko wambaye uko? Ntuzi ko nambaye ni ikibazo? Uko nambaye ni ikibazo? Ufashwe n'ibiki se? Kuki imyenda sinayiguze kugira ngo no kujya nyambara? Okay. Ujye kurara wambaye. Ese ku cyumba uba wanyihoreye, iyo nguhamagara mu cyumba wanyihoreye, uba wumva nguhamagara ntagukeneye, Papa Runa? Yego, umuntu aba yatashye ananiwe, ukeneye. Ninde se utananiwe? Waba unaniwe se ukaba uri muri ibyo ngibyo? Rero najya nkubwiye ko ngiye, hari umushyitsi wanjye ufite anniversaire. Wa mushyitsi uragiye? Cyane. Ugiye he se? Kandi nkubwiye ko hari umushyitsi wanjye ufite anniversaire. Iri joro se? Muri iki gitondo ubwo. Ahubwo mwidebera, nambaye neza? Wambaye neza. Okay. Ndagiye rero. So Runa aragumana na Janine, namukamiye amata. Maybe ko ntari burenza nk'amasaha 3, ndagaruka nka saa 9. Uragaruka nka saa 9? Se kuri kunsubishamo, ntabwo mva ibyo ndi kuvuga. Ariko wari wasaze. Nasaze? Ubu se uri kubona ndi gutora amashashi? Nibyo nakubwiraga. Ni icyo mbyukirije se? Yego. Garuka hano. Ugira mu mutwe wazima? Harasaze se? Ku buryo wambyutse aya masaha. Hanyuma se wagira ngo ngende ntakubwiye? Ese ko uri kuvugira hejuru? Ntose wagira ngo mvuge hasi bigende bite? Ariko wibwira ko igihe cyose uhora unkanga uzaguma unkanga? Uzi ko ukubita imbwa ukayimara ubwoba? None se uri imbwa? Ubwo ndi imbwakazi nyine kuba ndi. Ese ngwino hano. Hakurambaza icyo yatse nkigendera. Uzi ko abandi bana bambuze? Abaye bana bagendera ijoro. Aho ijoro se ngenda amanywa kubera iki? Muri ibihunyira se? Niba ubona ndi igihunyira, ubwo urabona ndicyo. Papa rundagiye, nibyo nagira ngo nkumenyeshe. Hakaba hari wasaze. Se kuri kuntinza, uzi ko imodoka indindiriye? Imodoka? Oya, igare. Waretse nkagenda, najya nkumenyeshe ko ngiye. Umwana afite uwo bari kumwe, narira nawe umuteruye, nturi se? Icyo ntabwo ari cyo kibazo. Ikibazo ni ikihe nyine? Ni iki? Ko njyewe narumiwe rwose, ngo uragiye. Oya, ndaje. Ese ubona uzanzirikiye hano, paparu? Uzanzirikiye, nzaba umugore wo mu rugo kugira ngo Ese ninde ugende bite? ukuziritse wowe? None ko ngenda ukagira ikibazo ku bite byawe? Cyangwa wumvishe ko kuba umbyaje ugomba kunyica zanga, ntazongera kwambara udukanzu nk'utu ngutu ngo mberwe? Ndeba. Mwese watwambaye ukaguma hano. Karabaye, kugira ngo bigende bite se? Ko ufite ubwoba? Wajya wigira icyizere, bébé, wajya wigira icyizere, chéri wanjye. Kuki utizera? Dusubire ko ngarura, ntumbwire icyo nshakira. Dusubire shu kunkura gutyo. Uzi ko uri kunyicira style? Uzi ko ukura umuntu ukenda Uzi ko kumwambika ufite ubusa? agasuzuguro. Ugenda kubahe se? Wampaye iki? Ahubwo se wabuze iki? Kungaburira nibyo wumva bihagije se? Ushaka? Erega nanjye mba nkeneye kugenda nk'abandi bana. Ese wajya ugenda ku Ubu se ndacyifotoza? Ubu se ndacyamenya aho ibintu byabereye? Kuki ushaka kunzirika mu rugo Mbese rwawe? ushaka ngufotore? Umfotora? Sinagusabye ko umfotoza phone. Ushaka iki? Nanjye nkeneye kujya aho abandi bana bari, nkamenya ibyo ari byo. Ni muri Nzaba umugore wo mu rugo, nzamenya ibibera hanze ari Ni ibiki. muri crèche ugiye se? Hakose bite byawe? Ntwongeye kungarura. Vo hano. Ntabwo. Vo hano, vo hano. Papa ruwaretse nkigendera. Garuka hano. Papa runa, wampaye amahoro nkigendera. Kandi ufite abadayimoni. Shu, ndaje. Ariko uziko imodoka iparitse hano? Wowe uziko imodoka iparitse aha? Ahubwo ngo mperekeze shu, batantera icyuma. Yego Yesu, uziko unyambitse ubusa? Ubuye busa se? Njya bukwambitse, njya bugukuyemo imyenda? Ntuzongeye kunsunika gutya, ntabwo ndi umucakara wawe. Nta soni, uransunika nkande? Ibyo se ninde wabikwambitse? Ntabwo ari Ninde wabinyambitse se? Byamaze, ntabwo ari wowe wabinguriye. Kuki wabinguriye? Uzi ko bigera hano? Wagira ukagusaza umuntu. Karabaye. Uraje mu amajoro, umuntu agiye kwiryamiye, urambyukije, urimo urambwira. None se kuri kuninza umwana naza kurira uramuha iki? Amasherekana mukamiye nashira uramuha iki? Ese ngutumye? Ni ngombwa ngo ngende untumye? Papa, ntukamenyere, ntabwo ndi umucakara wawe. Papa, nundekura, ntuzongere kunsunikira hasi. Nako wanyweye ibiki? Mbwira ibyo ushaka kumbwira nigendere. Ahubwo wowe mbwira ibyo ushaka kumbwira bitari ubwo bugoryi. Papa, ndi ikigoryi? Papa, ngende ikigoryi? Ariko wari wahanzwe. Papa, ngende ikigoryi? Ndakura, ntabwo uzajya unzirikira iwawe. Mpereza hano. Ndi wakuzinze. Umeneye phone wakongera ukayigura. Ngende umucakara wawe? Ndi umukozi wawe? Mpereza hano. Kandi ndakudiha. Wankoze se bakagufunga? Wankozeho, wankoze ko aribyo nshaka. Erega narakurambiye, papa runa, mpereza sakame yanjye. Papa runa, mpereza sakame yanjye. Kandi sinzi ikibazo ufite. Ehe, mpereza. Sinzi ikibazo ufite. Ibeshye mvuze Sinzi induru. ikibazo ufite. Bagukubitemo ipingu bakujyane. Sinzi ikibazo ufite. Nyine sikoraho, bakukubitaho ipingu ribi gutware. Kandi Ndakura mu sinzi mutwe. ikibazo ufite. Ndakura mu Uri mutwe. muzima? Ah, baragufunga. Uri muzima? Ah, baragufunga wa mugabo we. Komeza ungoronzora ijoro ijosi. Ndekura. Ah, ntuzongere kujya unjabata, ntuzongere kujya untoba, ntuzongere kujya unjabata uko wiboneye. Uri kunyumva? Fungura hano nigendere. Kunangiriye wige. Uca mu ikosita rugenda. Fungura nigendere. Uca mu ikosita Njye se rugenda. bakubwiye ko ndi imfungwa yawe? Njye ndi imfungwa yawe, paparu? Nyine nkubita n'ibyo ushaka, nkubita, nkubita urebe ibintu bagukorera. Nkoraho, RIB yagutambikana ariko. RIB yantambikana? Itagutambikana. RIB Ninde ugikubita umugore muri iki kinyejana? Nkoraho. Noneho wipanze akazi. Ufite ubwoba ko mbona abasore bakurusha ubwiza se? Nawe nta cyizere wigirira. Fungura hano nigende. Nyine ngo uca mu Ndavuze ngo fungura hano Ca nigende. munsi y'urugi ugende. Ndavuze ngo fungura hano. Ca munsi y'urugi ugende. Papa Rume, naravuze ngo fungura hano. Ariko uzi n'ikirimaza no kuguhaga, narakurambiwe, ungeze aha. Amwihorere. Maze kuguhaga. Biragaragara. Ese kuki unyihatire kandi ntagushaka? Ese wagiye? Wafunguye nkigendera? Ndi imfungwa njyewe? Umwana si uwawe, ntabwo namugusigiye, si imari yawe, ngende imari yawe. Nyine genda. Usibye ko nshaka no gutandukana nawe. Wabuze iki se? Wafunguye nkigendera. Uri rugendo. Ariko papa, wafunguye nkigendera. Uri rugendo. Papa, wafunguye nkigendera. Kandi ufite Ndeka. agasuzuguro Ndeka. kawe. Ibeshye Agasuzuguro unkoreho. wadukanye. Genda, ndashaka kunkubita, ndashaka kunkubita. Ese umbyukije ushaka kunesha umutwe muri iri joro? Unkoreho. Mpereza imfunguzo hano, papa, mpereza imfunguzo hano. Kandi sinzi ikibazo ufite. Ariko si ibi ni iki? Sinzi ikibazo ufite. Urampa imfunguzo ntazo mpa. Sinzi ikibazo ufite. Wampaye imfunguzo? Ariko uyu mugabo ra, ese ubundi papa, naka katuvuge gake nyine, katuvuge gake. Ese ugenda Twakugeza. utampamagaye? Reka, najya ngo utansakuriza ngo nagiye ntakubwiye, ugatangira ugahamagara mama. Wowe se uri runo? Ko ntari runa, wampaye imfunguzo nkigendera. Runa wawe aryamye hari umutungo wanjye, sindi umutungo wawe. Papa, reka tuganire, yego. Okay, ngaho mbwira. Vuba vuba kandi uhitondeka nigendere. Wasimbutse se? Ese wampaye imfunguzo? Papa, none rero mva ikintu nshaka kukubwira. Kubana n'abantu babiri babyemeranyaho, ntabwo iyo umuntu bimuvuyemo babimuhatira, yego. None uvuye, none se ko udapakira n'imyenda ngo ugende uyijyanye? Wambwiye se nkayipakira? Ugende uyipakire. Ariko n'umwana wanjye ndamujyana. Umwana wawe se kandi umutaye aha ngaha? Nta mashereka amusigiye. Wayaretse se, umuntu yanagura n'amata. Wagiye se ukayagura? Ubundi se ko udafungura ngo nigendere, ko udafungura ngo nigende, ngende umwana wawe? Papa, none reka nkubwire, nta n'impamvu yo gushwana nabi. Ngewe ibibazo rwose, impamvu ubona amaze igihe meze nk'umuntu ufite ibibazo, ntameze neza. Ahubwo warasaze nuko utabimenye. Wanditse se nkajya gusera ko abasazi babunga mu muhanda? Ahubwo uba ufite ubwoba. Bw'inkende nkawe se? Ndi inkende, ndi inkende. Sheripanze. Papa, ntabwo ndi guseka nawe. Ese ko uri guseka hano igihe ntari guseka nawe? Uraza, umuntu araza Atwa amazi kukunyuzamo mu iki? Uzinyuzamo se waza? Ariko se ndekura, ntabwo umuntu ntobatoba, ntukajye untobatoba n'undi munsi, ukajya uncabato. Nyamara uraza, umva, imperuka ishobora kukuza kukurangiraho uno munsi, utuguru tubi. Utuguru tubi? Ubu nyamara wasanga abo wirirwamo nta n'undi usha utuguru. Ngerega ntabwo nkigukunda, chérie. Wamaze. Ntabwo nkigukunda. Wamaze. Ngaho ufungura. Waciyemo uramutse urugi se ukagenda? Nsuka amazi ninywere. Fungura, papa Runa, wimvugisha amagambo menshi, utaza kunteza abadayimoni kuko byaba bibi. Ahubwo niwe mudayimoni. Nutuma nsakuza biraba bibi. Wasakuje se? He? Ubu ufite abaye abadayimoni babaye kugukoreramo. Mana we! Uburyo wabyutse umuntu iyo agiye kwiryamira avuye mu kazi ananiwe. Wankingure nkigendera ariko Warangiza cyangwa ukaza tukiteza kumutesha umutwe. Abapungure. Ngo iki? Mani gira nigendere, nkwifunguzo. Nk'imfunguzo. Kuri kunywa amazi nagira ngo ugiye mu gihe baraza kubazimana. Wampaye imfunguzo ariko kandi nayakumena. Imfunguzo. Ziki? Imfunguzo. Waciye mu ikositara ariko. Wampaye imfunguzo ko wavuze ko ntari runa? Ako papa Runa. Ako papa Runa, wangira iki nyine? Wangira iki? Rekura ikirahure. Umva nkubwire, umva nkubwire. Urekura nyine, rekura, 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 ntayo nkumenaho, ntabwo usa nabitinyuka. Gabanya iyo mikino. Rekura. Gabanya iyo mikino. Rekura, papa Ru. Gabanya iyo mikino. Kaninywera amazi. Gabanya Se iyo mikino. kaninywera Gabanya amazi. iyo mikino. Nyine mpereza ikirahure cyanjye, mpa ikirahure cyanjye. Iyo mikino ntabwo nyikunda. Ntabwo uyikunda, ndabizi. Iyo mikino ntabwo nkunda, imikino ya Rekura kigoyi. ariko. Rekura ahubwo ari wowe. Ushaka kumenaho amazi wowe, njye ntabwo singana nawe. Iki? Ukabona unbyukirije. Uzi neza ko buriya nagukora n'ibyo nshaka kandi ntacyo wantwara, wari ubizi? Ese umbyukirije iki? Nk'imfunguzo najya nkubwire ko ngiye kugira ngo nasigarane imari yawe. Genda upakinge n'imyenda yawe nyine ugenda ugiye. Tugiye nujya kumfasha gupaka. Ndagufasha se? Hari aho ngutumye? Mpereza hano, mpa imfunguzo. Mva imbere. Wagiye ukora. Ngo iki nkora? Wamvanye iwacu se ntakuze? Ko utagiye mu bakecuru? Ugiye se, nyiramu? Ariko mbiririmba ahantu ngiye. Ubundi ufite ikihe kibazo? Ngende umwana wawe cyangwa ikofi yawe? Muri kofi. Ahubwo mpa udufaranga two kwitwaza, nta mafaranga nifitiye. Nise ibyo bigemura n'amafaranga ufite? Ko amafaranga yose sinayabura, kuko ndayagenda nibyo nirirwa nguha, nabiha n'abandi bakayampa. Ubu yose. Nk'imfunguzo. Ese kuba utarambwiye? Wampaye imfunguzo se? Uzi ko ndi gukina comedy nawe? Ubu urimo kureba hano ukumva mfite ubwoba. Ntabwo reka ndi guseka nawe, ndagiye. Wagiye se? Uri kureba hano nyine, wareba hano ukumva uri gushira. Nashize. Reba neza. Nabonye. Papa Runa, ndashaka kugenda. Wagiye se? Imfunguzo. Ahubwo ndumva n'umwana akangutse, ahubwo ugenda ugiye kureba umwana. Ntabwo umva ikintu nshaka kubwira rero. Kubera induru yawe kandi. Ndamaze. Wampaye imfunguzo. Ese ushaka ko nkubwira amagambo mabi se? Kuki wikura? Kuki wihoma? Hmm? Kuki wihoma? Mwana, ariko nta kibazo ufite bwo? Waretse kuntera iseseme? Nta kibazo ufite? Waretse kuntera iseseme? Umbujije kuryama, uje kumbwira ubwo. Waretse kuntera iseseme? Kandi igihe umuntu yazakunyuzamo nk'iki, nibwo wazamara. Ese waretse kunsakuriza? Ubundi wamfunguriye nkigendera, ukareka kuntera iseseme gusa. Ufite ikihe kibazo ubundi? Wampaye imfunguzo nkigendera, ngende umwana wawe? Ariko niyo uri kubwira ubwo Ni bugambo. wowe nyine. Hari undi uhetse se? Hasi papa. Ngo ngiki? Papa, ureba ibintu nkoreye. Wahereye. Papa, ureba ibintu ukoze. Papa, ureba. Uri kuvuga? Ni prank, ni prank, papa Runa, ni Wiki? prank, ni ukuri kw'Imana, ni prank. Ukajya unzana ubwo bunajyo. Ni prank. N'ubwo bugoryi bwawe. Yesu Kristo. Siki none ugiye wahereye. Ese ugira amahane? Ni prank, ni ukuri kw'Imana. N'undi munsi ntuzongere ibyo bintu kujya ubinzana by'amaprank yanyu n'ibiki n'ubugoryi. Wowe uba ubyutse umuntu wese ukamuzana muri ubwo bugoryi. Guys, Yesu we, baranyica hanze we! Mfite ubwoba, ndapfuye. Mama we, prank zizankoraho ni izina ry'Imana. Noneho ndarara hanze. Bye, Paparu, Paparu.